Uko bimeze, abantu bagumye kuba impunzi, benshi bahunze kuva ejo. Abasirikare nyine bagumye kurasa amasasu menshi menshi, berekeza ku Runundu, berekeza za Nyabibugu, Muzinda. Hanyuma hagiye kuba ku mugoroba, Mayimayi itera iturutse Kivumu, itera iturutse mu Gahwera, nako kare yari yanayateye iturutse iriya Karongi. Abantu gahaba ubwoba, abantu batuye Nyabibugu barahunga, abatuye Muzinda barahunga, abatuye Kiziba benshi barahunga, abatuye Gishigo ya ruguru bose barahunga, Gahwera yose iyo baranayitwika, barahunga bose, abamishasho benshi barahunga, benshi cyane. Icyo nicyo niko abantu baraye. None habaye mu gitondo, bavuga ko bamayi bahunze bari mu Gahwera, abantu ntibarasubirayo. Urundi ruhande iriya muri sud, tuvuge imihana ya Runundu, sepake k'abakomite k'abakire, Bashuri iriya kw'ibarabara, abo bose baracyari iriya hirya, kubera impamvu zo gutinya abasirikare, kuko bakwiriye hariya hose, kandi isasu ryabo ejo biriwe barasa, barasa, batera n'amabomba ajya aremereye cyane. Urumva abantu baracyahahamutse. Nuko impunzi ziri Kitave, izindi ziri Irundu, Irundu rino rya ruguru, izindi ziri Gishigo y'epfo, cyane cyane ntaho impunzi nyinshi zirunze, izindi zikaba Igisoke, Bakamata, Muriza aho cyane niho hari n'izindi iriya za Nyawarimba, inzira ya Kabingo, naho nuko bimeze. Rero uyu munsi byari biteganijwe ko tugerageza kuvugana n'abasirikare, ariko byabaye ngombwa ko hari inama y'abanotable nyine twese turimo, kugira ngo tuvugane, turebe ijambo twoza kuvugana n'abasirikare. Ubwo rero birasa nk'aho inama izoba ejo, ariko abantu bamerewe nabi, abarara mu bihuru bo ni benshi, benshi, abenshi barara mu bihuru, abandi bagiye nyine basongamana ahantu. Nuko donc ejo inama niba ntituzomenya uburyo abantu bosubira mu mihana yabo.